vanisi famire tivi narayibonye njye ndishima nezezwa ko n'imahanga uzagukenera azagusura atari ngombwa ngo atege indege ndavuga ko woroheje urugendo imana ibaho umugisha abaje mu gitaramo kandi ishimiye n'abayobozi bambaye umwanya kimwe n'imana nayo tuyishimiye iyo yaturinze tukaba tugeze iki gihe tugiye kuganira ijambo ry'imana ntagira ngo mutega amatwi turaganira mu gihe gitoya kandi tuganira ibintu byinshi amazina yo nitwa nzeyimana nzima na yosefu amagambo make ndashima imana ko ngeze iki gihe ngewe kwa cumi n'abiri ngewe nafunze imyaka yanjye mirongo itanu n'itandatu mu kwa cumi na kumwe ku itariki makumyabiri ubwo rero duhumva abantu bafite imyaka mirongo itanu n'itanu muri hano twashima imana yarakoze n'abandi kandi mufite irindwi n'umunani kuzageza muri iyo yanjye namwe mushima imana ubu rero tugiye kuganira ijambo ry'imana mu minota bambaye ubwo ari igitaramo wari ukwiye kumenya ngo uyu mwanya nawe ubwawe urawugiramo uruhare niyo mpamvu nanone ndikubwira ngo abantu mwaje rero namwe mwaje nkiyereke imana nkiyereke iki abadafite bibiriya cyangwa se n'abazifite ariko mureke ducunguze uburyo umwete singubwira gusoma ndasoma n'ushaka kuzabimbaza ndicyari hano uzambaze ejo cyangwa ejo bundi umaze ngo handi wasomye ni hehe ariko iyi telefone ni umva iri kumvikana cyane cyangwa se isakuza ndayibika tugiye gusoma iri jambo iri jambo iri jambo ni ryo kugira ngo tuganire ni ijambo riri mu gitabo cya yubu bice mirongo makumyabiri n'umunani umurongo wa makumyabiri n'umunani ni ijambo rivuga ngo maze ibwira umuntu iti dore kubaha uwiteka nibwo bwenge kandi kuva mu byaha niko kujijuka uko namwe muza musoma maze ibwire umuntu iti dore kubaha uwiteka nibwo bwenge kandi kuva mu byaha niko kujijuka uratangiye urambagije ngo se uri kubaza umutima wawe uyu musaza se ko twari tuzi ko heri ku bya noheri ibyayuba bizanyemo guti soma ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo ko bwanditswe na matayo ni ubutumwa bwiza bwa yesu kirisito ko bwanditswe na matayo ni ibice bibiri ibice bibiri avuga ngo ''yesu amaze kuvukira i Betelehemu mu gihugu cy’i yudaya ku ngoma y'umwami herode haza abanyabwenge baturutse i burasirazuba bagiye rusaremu barabaza bati umwami w'abayuda yavutse umwami w'abayuda wavutse ari hehe'' ko twabonye inyenyeri ye turi burasirazuba none tukaba tuje kumuramya umwami herode abyumvise ahagarika umutima Yerusalemu bose ateranya abatambyi bakuru n'abanditsi bose b'ubwoko b'ubwo bwoko ababaza aho kirisitu azavukira aho ariho bati ni betere mu gihugu cy'iudaya niko byanditswe n'umuhanuzi ngo nawe betere ho mu gihugu cya yuda ni ukuri nturi muto mu midugudu ikomeye ya yuda umurongo warakomeje kuko muri wowe ariho hazaturuka umutware uzaragiza ubwoko bwanjye bw'abisiraheri uzaragira ubwoko bwanjye bw'abisiraheri ni uko herodi ahamagara abanyabwenge rwihishwa abasobanuza neza igihe baboneye ya nyenyeri abatuma ibeterehemu atsi nimugende musobanuze neza iby'uwo mwana mubona mu bimbwire nanjye njye kumuramya bamaze kumva umwami baragenda kandi ya nyenyeri babonye bakiri burasirazuba ibaje imbere irinda igera aho uwo mwana ari ihagararaho babonye iyo nyenyeri baranezerwa cyane bageze mu nzu basangamo umwana hamwe na nyina mariya barapfukama baramuramya maze bahambura imitwaro yabo bamutura amaturo y'izahabu n'icyome n'ishangi baburizwa n'imana mu nzozi gusubira kwa heroti banyura iyindi nzira basubira iwabo imana na jimu minota mike rero haliluya iri jambo rero nzannye tugiye kurivuga mu bintu byinshi ariko wowe utahana ijambo rivuga ngo ube umunyabwenge mu by'imana uwumva ndabwo babyumvise ube umunyabwenge mu k'imana iri jambo tugiye kuganira n'ube umunyabwenge mu by'imana ijambo turasomye hano haratubwiye ngo ubwira umunda atidore kubaho witekane ubwo bwenge kandi kuva mu byaha niko kujijuka hano turasomye ngo abanyabwenge bo bamenya ko umwami gute yavutse ntawe ubibabwiye aho barebeye ku nkengero hariya iyo nkengero ngo barakurikirana bamenya ko ari inyenyeri yigeze ivuga mu gitabo cy'umuhanuzi baramu umwami baraki n'umuhanuzi baramu ngo niwe wari waravuze ngo aramubonye ibyo umuhanuzi yavuze bakurikije ubwenge bari bafite bwo kubaha imana baravanga umuhanuzi ibyo yatumwe n'imana njyi bibi birasohoye iyi nyenyeri ndisanzwe ngo babonye inyeganyo zigenze kubera ko bari abanyabwenge barayikurikira bagira bate aba bantu baragenda bagera i Yerusalemu muri kapitali mu rwa bahasanga umwami w'iyusaremu ari herode ngo barabaza barabaza batiriwe bavuga ibindi barabaza ngo umwami wavutse ari hehe ko twe twari tuje tuje kumuramya imana ishimwe hariluwa twe twari tuje tuje kumuramya ariko ngo herode nawe ngo aranyeganyega baravuga ati ninde kandi ko natse karinde mwami uwo mwami waba yudu wavutse ninde bibiri tubwira ijambo rikomeye ngiye kukwibutsa nawe ubwawe umuhano Yesaya esaya ibice icyenda ku murongo wa gatanu haratubwira ngo Yesaya yari yarahanuye iby'uwo mwana baravuga ngo umwana yatuvukiye hareruya avuga ibintu umunani iyo utari umunyabwenge nubwo wabatezwa mu mazi menshi kere kugize amahirwe ukabatezwa mu mwuka wera ukaba ufite imbaraga n'aho abantu benshi mu madini yo hirya no hino cyangwa uko wibereye udafite ubwenge buvuye kumana nijoro undi wazarijyamo ubyumve hari ukubwira hari abo nza numva wenda ntabwo ari muri mweru hari uwubwiriza ati nikoze uzihanaryari akakureba ati kano gasaza nako kwihana kwihana se kwihanase kwihanagugugende bituzajye mu ijoro ati mwijura ati riba hose waguma kumwe kwiyanagura iwako akubwira ngo risagute yego hari n'umugabo umwe wigeze atubwira ati niba ijuru ririho niba ijuru ririho nzakora ibyo nshyashya nshaka izashyire ku irembo ryayo icyo akora niba ririho izashyire no ku irembo ry'iryo juru muzamuvuga none wowe ibi tubwira ijambo ryiza riratubwiye ngo Yesaya warahanura ahanura ibintu umunani abihanurira abisirayeri icyambere arababwira ngo azavuka haliluya ngo icyambere ngo ubutware buzaba ku bitugu bye iyo udafite ubwenge buvuye ku ma ubutware bwa Yesu ubupfushu ubusa ubupfusha iki ubupfusha ubusa abwira icya kabiri kandi arambwaga ngo uretse kandi nka za bigitangaza haliluya iyo udafite ubwenge bw'ima nabange mbahagurukije ahangaha bakubwira ukuntu imana idukoreye igitangaza idukoreye iki Yesu ugikoze ejo bundi twari turi ahangaha mfite umurwayi na za hari umwana muri aba ngaba banjye yamukubise amaso ntiyamuherukaga baherukanaga amwe ari ku mashuri undi ari ku mashuri ageze ahangaha abonye ukuntu yabaye we nanjye namugejeje arambara arahariye nari nje gusezera ku manan nari nje kubwira ngo sezera ku mwana sezera vuba vuba wisangire imana sezera ku iteraniro namuzanye hano ku wa kabiri mubwira ngo uze gusezera ku iteraniro ry'abantu bazima ubundi wisangire imana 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 ni ikora ibitangaza tuvuye he tuvuye i butare tuvuye i butare mu bitaro umwana bamaze kutuganiriza ngo witahire utegereze niba musenga ni imana izagukiza nawe dore ibizamuko bimeze mufata imwe iki mufata imiti mujye kwa mujyi iwanyu mujye kwarama hafi y'iwanyu uzapfire mu bitaro ngezi no ubwoba taransifo ntabwo ati nkihorere se nkihorerera oya mbavuga atari ko hari imana igikora iki ibitangaza mujyana i kanombe iyo bari bambwiye ngeri i kanombe baranyakira umuntu hapfa umuntu uherekejwe n'amamodoka barapomba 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 bahereza imiti barakoresha ubushakashatsi hafi isaha yose tugiye kumva tumva icyuma kireza ngo pa kirazima abadogiteri atarapfuye karahezi nanjye naza ndeba ku wanjye eeeh nkavuga atuwese we ntahera kumva n'abandi bafite imodoka mujyana nte haliluya abandi baracancabikana mbona babatije mbona bari kumanura amashuka meza mbona amasabune mbona bagize bate intange nkabona undi ari gusemeka nka eeeh avuga ati nawe urahwera ariko ubwo mbonye umwaka mbonye umwaka ube ubwo ngeze hano nkabona umuntu upfuye n'uyu nawe si nk'ucyuma abavuyemo abareba nundi musaza wari uhari n'undi musaza nawe yarahenudutse ku ntebe nawe n'ibyo byose ugera kwa muganga ugasanga iyawe nawe biroroshye hari undi nawe wicaye biramunanara ku ntebe avuga ati ariko nawe warapfa avuga ati hano bose baba bageze ku rugero pe uwo bamurwanaho baraterura bajya nyiriya uwanjye nawe babanza bareba ibyo twakwiye gutare barareba aha bagiye mu bizami basanga n'ubundi miti baba mwandikiye gutare niyo bari bumwandikire barambuka ati mufite imiti ati yego iyo mudafite niye tubahe icyemezo umujyi kuyigura hariya dore ko mbona ari hirwanande na kaminuza ibifaranga byo kaminuza izabitanga ndavuga ati imiti niyi niyi turagura turangije ndavuga ati ariko rero uyu muntu bavoma buri kanya yego ikida kikagomba kubyimba sinzi uku bari muri ako dubi kadubudubu k'umuntu waba upfuye aremba itamubwira ati sohoka arasohoka se birakunda ariko yesaya yaravuze ngo ngo ni ibitangaza azaba iki igitangaza ni imana ikomeye hareru yari yaririhuse ageze iremera aramubwira ngo azaba igitangaza azaba umwami w'amahoro niko yeza yari yahanuye azaba umwami w'iki w'amahoro amubwira ikindi kigera kuri aya ngo azaba data wa twese yego rata aramubwira ngo kandi azaba umutegetsi pe irindi ngo ubwami bwe buzahora iteka ryose ageze hepfo ngo azaba n'umucamanza haliluya mbakibimubwira ariko aba banyabwenge bari barabyumvise mu buhanuzi baravuga ngo baraza barahamya imbere ya herode baramubwira ngo umwami w'abayuda wavutse ari hehe yudafite uburebe ku mana ntuhamya n'imana ahubwo aho ugeze hose uragwa igitangaza na na kibonye reka sozereza ahangaha ku minota twavuganye n'umushumba ngeze hari i namushyize mu modoka yego ndamubwira ati noneho rero ahantu tugiye ntabwo tugiye i aho batwohereje batwohereje i masaka mu bitanda bihari byo gutegereza gupfa cyangwa ngo njye kibagabaga kugira ngo napfa tuzashyire muri moruge inze nabatumire ndaza ndazanamba tu tujye mu cyumba cy'amasengesho ujye gusezera ku banyeto ubundi usange data wa twese tugeze hano rero mushumba we hano hari imana ohareruya hano hari imana yemwe yemwe hano hari imana ukibipinga ni akazi ke n'uwipinga ni akazi ke hano hari imana nageze ariya mbona abantu baransuje amakuru ni meza uwambajije ubwa mbere ni umukobwa wanjye ese ari hehe ati ngwino urebe amwe kubisa amaso ati ni ku nyungu yabaye se nanjye ati harahwera mbona nyine mugana ibirahuri abanyamasengesho tumushyira hano mu cyumba wabanje n'uwakurikiye undi mwese imana izabahembera rimwe umugopererete he uwakomeje madamu wanjye rero ni uwamubwiye ngo hareruya ni uwamubwiye ngo nta rupfu ruhari imana ishimwe imana mu ijuru ngo nta rupfu ruhari uyu Yesu ukora ibitangaza yari amaze kubihishura numva umudamu arambwiye ngo hano abanyabasengesho baravuze imana ibavugiyemo ngo nta rupfu hari nuko baramusohora rero bamuha hano burya rero nawe nicaye hariya yego ndikuvuga ngo ngiye kureba uko umuntu apfira mu cyumba ngiye kureba uko umuntu apfira mu cyumba we ariko ndashima imana ndashima iki kuwa gatatu ni ubwo mu gitondo niho mwarimu anise amagamakuru yambamaga amakuru ni meza wa murwayi se ravuga ati turi kumwe hano ariko ni imana ikora iki tangaza uko byagenze ntubimbaze yegorata ntago ndi kuvuga yesu ni umwami w'iki w'amahoro none umuntu ari kurya yayakize ndago ngubwira yesu w'inazareti ndikubwira ngo ndabwo Yesu i Betelehemu ntabwo nkubwira yesu wazubutse cya gihe ahabwo ndikukubwira ngo abanyabwenge baraza baravanga umwami w'abayuda wavutse ari hehe ko tuje kumuramya ho hareruya twebwe tuje kumuramya tuje kumuramya abahanga bari bitwaje n'amaturo barahambura imitwaro baramubwatakira ishushanyo kumenya yuko uri umwami w'amahoro imana ishimwe abana natanga ariko reka ntange n'urugero n'undi muntu mwebwe muri babi ngahe ni muhaguruki kandi mwebwe aba bantu reka mbatange urugero da aba ngaba aba bantu bamugezeho imyenda ya iwe ntiyari kimukwira reka reka yabyimbagannye yego ndi mwamubonye ubu uhararuya twamujubije imyenda yiwe ejo yambaye imyenda ye yarananutse I Amina! Mean ndabashimira mwese ndabashimira mwese pepera niwo wafashwe ngo ashyirwa mu nzu y'imbahura n'inkorane zikomeye kugira ngo abanyetorero basigara ku izamu basenga ndabashimira mwese mwadusengeye imana ibaho mu gisha imana ibaho mu gisha ibindi tuzabisobanura ikindi gihe iminota yariyingiye bari bampaye yego twari tuvuze ngo ijambo nyamukuru hareruya ubu umunyabwenge muke mu by'imana uba umunyabwenge muke akira umwanya wawe murakoze imana ibahamugishe